kora ibitunganye. Hezekiya arasenga cyane, muri byegeze aririmba aravuga ngo mu gihe cyo gusenga ngo amasengesho yacu ngo akagera ku Uwiteka. Uwiteka nawe yagirizaga kumva ngo agakomanga ngo ashaka kureba umwami Imana. Hezekiya arakomeza arasenga yerekera ngo ivure, yinginga Imana, atakambira Imana ngo wibuke. Agira ibintu yibutsa Imana, agira ibintu wibuka. Muri byegeze aririmba aravuga ngo twibutse Mana zerano, tumenye yuko ubutayu buzarangira. Utwibutse amasezerano, tumenye yuko ubutayu buzarangira. Hezekiya akubita amavi hasi, Hezekiya yerekera ivure ngo atakanira Imana, araboroga cyane, arasenga. Muri byegeze ndetse n'umwana mutoya uzi gusenga Imana ntabwo azafashwa no gusenga. Hezekiya yerekera ivure ngo arasenga cyane, arakomeza aringinga. Oro n'umugisha kuri wowe wongeye gufungura YouTube yawe, hanyuma ukahita ugera kuri channel Isoko y'Abizeye TV. Turagusuhuje, gira umugisha w'Imana. Tugarutse rero muri wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ngira ngo imbere ya kamera zacu urimo uramubona umukozi w'Imana usize amavuta y'Imana kandi uzi ubwiza bw'Imana. Umukozi w'Imana ndagusuhuje. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana abe muri wowe. Tugushimiye ko uje kuri channel. Byari byo byose ntabwo wapfa kuza gutyo gusa, ntabwo waza uko nguko, ahubwo birashoboka ko ushobora kuba hari ubutumwa uzaniye abanyarwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda. Ntibeshye, ushobora kuba hari ubutumwa utuzaniye. Nibyo cyangwa uje kutwisurira bisanzwe? Yari ubutumwa mbazaniye, ari Imana ibantumyeho. Aragira ati ari Imana imudutumyeho. Tudatinze rero, reka tukwakire. Buriya akuzuye umutima agasesekara ku munwa tukabimenya. Reka tukwakire, uribwira abadukurikiye, hanyuma uhita ukomeza utugezaho n'ubutumwa Imana ikudutumyeho. Amahoro y'Imana abe muri wowe. Karibu. Murakoze cyane. Imana ibamugisha kandi Imana y'amahoro nibagirire neza. Tubahaye ikaze mwese badukurikiye ku Isoko y'Abizera TV. Imana y'amahoro nibamugisha kandi nukuri turabakunda, namwe muradukunda. Iki twicaje rero nicyo Imana idutumyeho. Mu bintu Imana idutumyeho rero ngira ngo ari ijambo nkuzanira rivuga ngo abavuze ya mbere baje kuvuga na ya kabiri, abavuze ya mbere baje kuvuga ya kabiri. Rero Imana igumugisha kandi ndizera ko ari abavuze ya mbere barabivuga bavuga uko bashaka, ariko reka nkubwire ngo nubwo baje kuvuga ya kabiri bazanye n'inkuru nziza. Rero Imana ibagiriye neza cyane mwebwe mudukurikiye. Tubahaye ikaze bari mu Rwanda ndetse bari mu mahanga, mwese tubahaye ikaze. Imana y'amahoro nibaho umugisha mu ijambo ry'Imana kandi tutari butinde. Turagushimiye Mwami Yesu kuri umwami mwiza, kuri umwami w'amahoro. Tugushimiye umwanya duhaye ijambo, reka buri muntu wese rimufashe kandi rimugirire umumaro mu izina rya Yesu, amen. Imana ibagiriye neza cyane mu izina rya Yesu. Rero reka dusome ijambo ry'Imana, Abami ba kabiri cyangwa igitabo cy'Abami ba kabiri, ibice byaho ni 20. Duhere ku murongo wa 4 no wa 5. Twumve iki ijambo ry'Imana rivuze. Hari ijambo rivuze ngo ariko Yesaya ataragira mu murwa hagati, ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riramubwira ati subirayo ubwire Hezekiya umutware w'ubwoko bwanjye uti Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze ngo numvise gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe, dore nzagukiza ku munsi wa 3 uzazamuke ujye mu rusengero rw'Uwiteka Imana yacu. Iduhana umugisha mu izina rya Yesu kandi muhabwe umugisha n'Imana. Imana ibagirire neza. Dusomye ijambo rivuze ngo nuko Yesaya ataragira mu murwa hagati. Ni uyu ninde rero dusomye umugabo w'Imana bita Hezekiya. Hezekiya ngo ni igihe yarageze, Hezekiya murabizi ko yabaye umwami kandi yagiye akora ibitangaza, akora imirimo itangaje. Rimwe yagiye asenya ibicaniro bya Bali, ibyo ngibyo byose murabizi. Ariko ageze mu gihe nawe kubw'umubiri, umubiri urananirwa, ngo ararwara cyane agera aho yenda no gupfa. Rimwe na rimwe utagira ngo ntiyakoze uko bishoboka, hari yagiye kwa muganga biranga, yanyweye imiti biranga,
arivuza biranga, arakomeza aragerageza biranga, akora iyo bwabaga biranga, ariko ngo agera aho yenda gupfa. Ageze aho yenda gupfa ntako atari yagize. Ahari bamuteye za Teobare, bamuteye za Seromo, hari yanywe ibinini bitandukanye byinshi. Ariko reka nkubwize ukuri, yarivuje ariko umubiri uranga. Wari muri yigeze uririmba ngo umubiri we nagukundaga ariko uranze urananiye, nawe umubiri yarawukunze ariko uranga uramuri. Ngo ageze igihe cyo gupfa rero, kubera ko hari icyo yaravuganye n'Imana, Imana iramwitegereza, arabona ko ntakwiriye gupfa gutyo gusa. Imana imwoherereza umuhanuzi ngo Yesaya mwene Amosi, niko dusomye, imaze kumwohereza umuhanuzi, Imana ivugana na Yesaya, iramubwira ngo genda ujye kumbwirira Hezekiya, nurangiza umubwire ngo yewe Hezekiya we, raga ibyawe kubera ko ugiye kugira gute, ugiye gupfa, cyangwa se tanga ibyawe kubera ko ugiye kugira gute, ugiye gupfa. Kubera ko umwami nyine ntapfa, ahubwo umwami aratanga. Imana yacu tugirire neza. Hezekiya rero, Yesaya mwene Amosi ahageze avuga ibyo umwami yamutumye. Akimara kubivuga, Hezekiya aravuga ati ntabwo napfa gutyo gusa, sinapfa gutyo gusa. Ngo arangije Hezekiya akora ikintu gitangaje cyane. Hezekiya ngo aragenda yerekera ivure, ngo aratakamba, ngo arasenga cyane, abwira Imana rwe ngo Mana wibuke ko najyaga ngendera mu nzira zawe, ngakora ibishimwa ngakora ibitunganye. Hezekiya arasenga cyane, yinginga Imana. Muri ibyegeze aririmba, aravuga ngo mu gihe cyo gusenga ngo amasengesho yacu ngo ajya abasha gutumbagira, ngo akagera ku Uwiteka nawe yagira gute, yarangiza agakuma, ngo agakomanga, ngo ashaka kureba umwami Imana. Hezekiya ntiyacika intege, Hezekiya arakomeza arasenga, yerekera ngo ivure, yinginga Imana, atakambira Imana, abwira Imana ngo wibuke. Agira ibintu yibutsa Imana, agira ibintu ahamagara Imana ngo mwami gira ibintu wibuka. Muri byegeze aririmba aravuga ngo twibutse Mana amasezerano, tumenye yuko ubutayu buzarangira. Utwibutse Mana amasezerano, tumenye yuko ubutayu buzarangira. Hezekiya akubita amavi hasi, Hezekiya yerekera ivure, ngo atakambira Imana, ngo aririra Imana, araboroga cyane, arasenga. Muri byo yararirimbye haba ngo ndetse n'umwana mutoya uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwo, ngo ahubwo azafashwa no gusenga. Hezekiya yerekera ivure, ngo arasenga cyane, arakomeza aringinga, arakomeza arataka. Kuwa mbere arasenga, kuwa kabiri arasenga, kuwa gatatu arasenga, kuwa kane arasenga, kuwa gatanu ntiyacogora. Muri byo ngo niducogore gusenga kugeza igihe hazaza. Reka ngire ngo mama wicogora gusenga, ahari Imana yakumva. Imana ishimwe. Ngo maze Hezekiya ngo arasenga ageraho no kurira, ngo ararira, ibaza umugabo Bibiliya yavuze rero, kandi twamenye neza ngo ko wacu yaravuze ngo barari umugabo ngo atemba ajya mu, ariko we ngo yararize cyane, maze ngo ijwi ry'Uwiteka, haleluya, ijwi ry'Uwiteka, ngo gusenga kwa Hezekiya ngo kudistana with before, ngo before that, ngo kurazamuka, ngo kugera ku Uwiteka. Imana irabaza mu bizima, Imana irabaza mu bamarayika. Baravuga ngo wowe wisenga, baravuga ngo hari umugabo hariya hasi, hari umugabo witwa Hezekiya, kandi yarasenze, yatakambiye Imana, yabaye mu ruhande neza. Haravuga ngo Imana iramwibuka, haravuga ngo wibuke ko hari ijambo rihari yavuze ngo wibuke ko najyaga ngendera. Arebye mu gitabo asanga yarakiranutse, arebye mu gitabo asanga yagiye mu nzira neza, arebye mu gitabo asanga nta byo kurya by'ibwami yageze yandurisha, arebye mu gitabo asanga yaratunganye, arebye mu gitabo asanga ari byo yazinutswe, arebye mu gitabo Imana ibumbuye igitabo, irangije ijwi riragenda risanga Uwiteka, rirongera rirajya kubwira Yesaya. Irabwira ngo Yesaya we, Yesaya ataragira mu murwa, iramubwira ngo subirayo. Imana ishimwe. Buri byo ngo Imana ishimwe kuko ijya yumva amasengesho. Imana yabera imibabaro yanjye yose nikwa yeze, ahindura iyo mibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Hari ijambo negeze soma, gereza ngo bacira umugani wo kubigisha gusenga.
gusenga iteka, nibarambirwe no gusenga mama nturambirwe ahari byakoreka, ngaho genda wongera usenge. Utandukanye gusenga kwawe kuko ariho nzagukiriza, zatangira ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Imana ishimwe ngo arakomeza arasenga, arakomeza yinginga Imana yewe rihabwa icyubahiro, arasenga mama ongera usenge, niba mu masengesho y'umunsi umwe byanze ongera usenga y'ibiri, niba mu y'ibiri byanze ongera usenga mu y'itatu, niba mu y'itatu byanze ongera usenga mu y'ine. Gira ahantu werekera, gira ahantu uva, wongera gira ahantu ujya, gira ibintu witarura, ugenda uvugane n'Imana. Imana ishimwe cyane ngo arasenga, ngo ijwi riragenda risanga Yesaya ngo ataragera mu murwa, ibaza Yesaya niwe wahanuye urupfu, niwe abwiye Hezekiya ngo uraga ibyawe kuko ugiye gupfa. Riramubwira ngo subirayo umbwirire Hezekiya, umva ijambo umubwire, umva ijambo Imana ikuntumyeho, umubwire ngo numvisha gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe. Imana ibonye amarira yawe mama, Imana ibonye amarira yawe papa, Imana ibonye amarira yawe, Imana yumvisha gusenga kwawe. Imana ishimwe. Nawe usenga kina kandi ukandagira usenga, ntabwo ajya honyora. Bavuze ko utazabyara ariko senga uzabyara, bavuze ko utazaheka ariko senga uzaheka, bavuze ko utazikamira nayimbwa ariko reka nkubwire ngo baramaze baranabivuga, imbwa n'ubundi nayigira igira amabwabwa, ariko reka nkubwire ngo uzakamirwa y'inka. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire ngo senga, wongera usenge, nucika intege Imana izabikora, nucika intege Imana yumvisha gusenga. Yewe mama, Imana yumvisha gusenga. Wakubwiye mariage none mariage ntiyaje, wongera usenge. Yakubwiye ubukwe none urabona byaranze, wongera usenge. Imana izabikora. Imana ishimwe kuko ijya yumva amasengesho. Yesaya araza, ibaza ukuntu yaje. Abavuza ya mbere baje kuvugana ya kabiri, abavuza ya mbere bavuze ko bitazemera, bazanye inkuru nziza bavuga ngo byaremeye, bavuze ko bitazashoboka, bazanye inkuru nziza bavuze ngo birashoboka, bavuze ko nta kazi, bazanye inkuru nziza bakubwira ngo wabonye akazi, bavuze ko utazubaka urugo, bazanye inkuru nziza, bavuze ngo wararwubatse, bavuze ko utazabyara, baje kugufasha gushima. Imana ishimwe. Bavuze ko ntacyo uzimarira, baje kugufasha kukubwira ngo warakimariye, baje kukubwira ko nta buzima, baje kukubwira ko wabonye ubuzima, baje kukubwira ko nta nzira, baje kukubwira ko Imana yaguhagurukije. Imana ishimwe. Reka nkubwire ngo kugera kure ntabwo ari ko gupfa. Imana ishimwe ngo Yesaya baragarutse. Umugabo Danieli baramwanze maze bajya inama nawe asenga Imana, bamuha intare ziratinya kandi zinare rwose zirashonje, avamo babireba atabarwa bareba, akira ubutabazi mu izina ryesu. Ngo Yesaya aragaruka asanga Hezekiya ntiyacitse intege, asanga ari gusenga. Yesaya itamubwira habwa ngo umva Hezekiya gusenga kwawe kwageze ku Uwiteka. Abandi Imana irambwiye ngo gusenga kwawe kugeze ku Mana. Imana iravuze ngo ibonye amarira yawe, Imana ishimwe. Iravuga ngo izagukiza. Imana ishimwe cyane. Iravuga ngo mu kubaho kwawe yongereyeho imyaka 15 bari baraguhaye igihe, ariko reka ngutangarize ngo Imana irayongereye kubwo gusenga kwawe. Bari baraguhaye iminsi, ariko reka nkubwire ngo Imana yongereyeho imyaka. Imana ishimwe. Iravuga ngo Yesaya we, Imana irabyumvishe, ibonye amarira yawe. Mama, Imana irabyumvishe. Papa, Imana irabyumvishe. Mukobwa wa Yesu, Imana irabyumvishe. Musore wa Yesu, Imana irabyumvishe. Bari baraciye umurongo, ariko reka nkubwire ngo Imana yongereyeho imyaka. Imana ishimwe. Wowe wari uri kurira, Imana ibonye amarira yawe. Wowe wari ubabaye, Imana ibonye umubabaro wawe. Wowe wari mu gahinda, Imana ibonye agahinda kawe. Wowe wari mu makuba, Imana ibonye amakuba yawe. Imana ishimwe. Reka nkubwire ngo Imana ije kubirema, Imana ije kongeraho indi myaka. Imana ishimwe. Hari igihe kigera bakakubwira ngo ntuzarenga umwaka, n'umwaka umwe ntuzawurenga, ariko dushimiye Imana kwayo abavuga ya mbere, Imana ikaza kuvuga ya kabiri. Bajya bakina bagakina, Imana ikaza gukina finali. Kandi namenye neza ko aho umupira warengeye ni urengurirwa. Imana ishimwe. Reka nkubwire ngo wabivuze yari Yesaya wavuze ngo agiye gupfa, aragaruka avuga ngo ntabwo nakoresha
nkoresha undi muhanuzi, reka nkoresha Yesaya. Ngo arangije aragaruka arabwira ngo subiramo ubwira ngo Ezekiel icya mbere mbonye amarira yawe. Wararize, wari ubabaye, wari ushavuye, wari ufite intimba, wari ufite agahinda, wari ufite umubabaro. Imana irabyitegereje kandi irabirebye. None ubwo ibibonye umva ijambo yamubwiye. Yabwiye mu kubaho kwawe, ku kubaho kwawe Imana yongereyeho imyaka 15. Imana yongereyeho indi myaka. Imana ishimwe kandi Imana yongereyeho harimo ibirori, harimo gutabarwa, harimo gusubizwa, harimo kwakira. Imana ishimwe. Reka mubwire ngo Imana yongereyeho indi myaka 15. Avuga kuzamuke ku munsi wa gatatu. Imana ishimwe. Ku munsi wa gatatu uzazamuke ujye mu rusengero. Reka mubwire ngo hari abantu mugiye guhurira, mugiye guhura mu rusengero nawe uri mushima. Hari abantu mugiye guhura nawe uri guhimbaza. Hari abantu mugiye guhura nawe uri mu gitaramo. Hari abantu mugiye guhura uvuga ngo niyo yabikoze. Hari abantu mugiye guhura uvuga ngo yamaye ubuzima. Hari abantu mugiye guhura uvuga ngo nanjye ndahetse. Hari abantu mugiye guhura uvuga ngo nanjye ndarwubatse. Hari abantu mugiye guhura. Imana ishimwe mugiye guhurira mu rusengero ngo uzazamuke ku munsi wa gatatu ugende mu rusengero ushima Imana. Imana ishimwe. Reka mubwire ngo Imana ije kubikora. Imana ije kugutabara. Imana ije kukwiyereka. Imana ishimwe cyane. Reka mubwire ngo warubabaye, ariko reka mubwire ngo Imana ije gukura uwo mubabaro kuko Imana irabirebye. Reka mubwire ngo icyawe komeza usenge gusa, komeza ubane n'Imana, komeza wiringire Imana. Twegere dusenga tubona Imana, twegere dusenga tubona Imana. Negeze senga Imana mfite igiceri kimwe ikijana. Inzara yanyishe neza mfite ijana rimwe. Nzamuka umusozi ngisigira umugore 100 bwanguze guhaha. Umugore arandeba aravuga ati koko nawe uri gitangaza, 100 rirahaha. Ariko nzamuka umusozi. Icyo gihe umusozi yari icyemewe. Nzamuka umusozi ndagenda senga Imana. Mbwira Imana rero bazo ngumbwira wowe kuko 100 ryahaha. Ariko dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Wasenga Imana ikagutabara, wasenga Imana ikakugaburira, wasenga Imana ikakwambika, wasenga Imana baravuga ngo nibizemera byarageza bikemera, wasenga Imana baravuga ngo nibizashoboka kuko nasomye ijambo ryaravuga ibidashobokera eba, ibidashobokera abantu imbere y'Imana birashoboka. Ibyo waburiye igisubizo Yesu najya abura igisubizo. Ibyo waburiye inzira Yesu yendesara windi. Imana ishimwe kuko ijya yumva amasengesho. Hezekiya Imana yumva gusenga. Njya ku musozi ndasenga, mbona Imana izanye igikoni, mbona Imana izanye umuntu ahetse igikapu, mbona azahetse ibiryo, ahekamo ibiryo. Imana ishimwe cyane. Harambwira ngo Imana ikuntumyeho asanga ku musozi. Imana ishimwe cyane. Ndavuga ngo mbonye Imana ishimwe. Mbona harimo ibiryo ngewe ubwanjye nakigurira. Imana ishimwe. Imana iragabura. Mbona harimo makaroni, mbona harimo ibirayi, mbona harimo magi, mbona harimo pavuro, mbona isereri, harimo ubuto, harimo ibintu byose. Ndavuga ngo koko aya ni amasengesho. Wongera usenga Imana. Imana izabikora. Wongera wiginga Imana. Imana izagutabara. Nucogore gusenga wongera usenge. Imana izakugirira neza. Wicika intege wongera usenge. Wongera winginga Imana. Wabonaga byanze. Hezekiya nabone bari bahanuye urupfu. Ariko abwira urupfu abwira ngo ngewe sibyo nasezeranye n'Imana. Abwira ngo ngiye gusezera urupfu. Aragenda abwira urupfu arabwira ngo hoya hari ikintu kijya gikuraho urupfu ni ugusenga. Hari ikintu kijya gikura ubuzima bubi ni ugusenga. Ngaho ngera usenge mbese Imana izakugirira neza. Warucitse intege, warutenebutse, ariko ngaho ngera usenge. Wongera winginga Imana. Wongera ubwira Imana ngo Mana ngwino umpembure. Imana itugirire neza. Hari zambo nabongera avuga ngo bene uwo mudayimoni nta kindi kimukuraho usibye kwiyiriza ubusa ndetse no gusenga. Hezekiya nawe nta kindi cyamurenge, nta kindi cyatumye urupfu ruvaho nuko yasenze. Ngaho mama urankunda, papa uradukunda,
Mukobwa wa Yesu uradukunda, musore wa Yesu uradukunda, ongera usenge. Imana itugire, ongera usenge bizayemera, ongera usenge. Nari muzaniye ijambo rikubwira ngo abavuza ya mbere baje kuvuga na kabiri. Reka mubwire ngo hari ibyo bakuvuzeho nawe urabizi, reka babanze bavuge, reka bavuge, ariko Imana ije gukina final. Reka babanze bagusebe, reka babanze bavuge ko bitazembe, reka bavuge ko bitazashoboka, ariko Imana izazanye umuntu avuze ngo bizashoboka. Imana ishimwe cyane. Kandi reka mubwire ngo senga, ntucike intege, senga. Fa kuba wavuganye n'Imana, Imana ikora, Imana ishoboye byose. Uri byaza ngo ni Imana yo kwizerwa, iri bizahoraho. Abago nagacuko guhinduka kakugaragaraho, abago ko yahozeho kera na n'uyu munsi ni kwiri. Reka mubwire ngo Imana ije kukongerera imyaka yo kubaho. Imana ikugirire neza, Imana iguha umugisha. Wewe warudukurikiranye, God bless you. Amen, amen.